uko dutuye isi turi miliyaridi zirindwi. Tugabanijemo amatsinda abiri y'ingenzi. Hari abagore, hakaba n'abagabo. Aya niyo makuru ya mbere twifuza kumenya ku muntu akigera ku isi bwa mbere. Ni umukobwa cyangwa ni umuhungu? Cyangwa yabyaye iki? Niyo uhuye n'umuntu mu muhanda, aya niyo makuru ya mbere umumenyaho. Ukimukubita amaso, nicyo kintu cya mbere umumenyaho. Ni umugore cyangwa ni umugabo? Byanagiye mu mvugo zacu. Igitsina cye ni ikihe? Ni gore cyangwa ni gabo? Igitsina ni urugingo rw'imyororokere, ariko ibirango byacyo bigaragara ku mubiri wose wa buri muntu. Uyu munsi muri miliyaridi zirindwi na miliyoni 777 dutuye isi, abagabo ni miliyaridi 6 na miliyoni 887, mu gihe abagore ari miliyaridi 6 na miliyoni 819. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Ukurikije ubumenyi bwa siyansi ku miterere y'umuntu, kuba umugore bivuze iki? Kuba umugabo byo bivuze iki? Uyu munsi isi irimo kurwana no kwibutsa abantu ko twese abagabo n'abagore dufite uburenganzira bungana kuri iyi isi. Ariko ni gute imyitwarire ishingiye ku mico yacu igira uruhare mu kudusumbanya kandi bitari ngombwa? Buri wese muri twe azi neza niba ari umugore cyangwa se ari umugabo, umuhungu cyangwa umukobwa. Ariko duteye ku buryo buri wese yifuza kugaragaza umugabo bwe cyangwa se ubugore bwe, kandi buri wese avukana iyi migirire. Buri ruhinja rugeze ku isi, yaba umukobwa cyangwa umuhungu, bisa naho ako kanya kigera ku isi ahita ahitamo uruhande aherereyemo. Bisa naho yari umukobwa ahita atangira kugira imyitwarire y'abakobwa, umuhungu nawe agahita atangira kugira imyitwarire y'abahungu. Nubwo kenshi bose baba basa, barira kimwe, nta n'ikindi wabatandukanyirizaho utarebye imyanya y'imyororokere yabo. Mu biranga abagore n'abagabo tubona buri munsi, ni bingahe bifite inkomoko imbere mu miterere yabo? Ni bingahe bo ubwabo biremera cyangwa se bishyiraho bitewe n'umuryango mugari babamo cyangwa se sosiyete? Kubera iki? Ibyo tugiye kuvuga byose bikubiye mu rukurikirane rw'inyandiko n'ibiganiro by'umushakashatsi mu binyabuzima umwongereza Desmond Morris yabyise Human Sexes. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Usiga imyanya myibarukiro cyangwa se myororokero, umwana w'umuhungu n'uw'umukobwa bavuka bameze kimwe neza neza. Igihe umwana ataragira imyaka runaka y'ubukure, batakweretse urugingo rwe rw'imyororokere, ntabwo wamenya niba ari umuhungu cyangwa se niba ari umukobwa. Gusa muri uyu muryango wacu ugezweho, iyo bakivuka uw'umukobwa hari abahita bamupfumura amatwi. Hamwe na hamwe mu isi y'abasirimu, iki ngiki kiri mu birango bya mbere bahita bamushyiraho, bisa n'icyapa kibwira abantu ngo ntiwirirwe ubaza ibibazo, ni umukobwa. Isi ubwayo yakoze ku buryo itangira gushyira itandukaniro hagati y'umukobwa n'umuhungu ahagana mu myaka 12 na 13, ubwo baba batangiye kuba ingimbi n'abangavu, ari nabwo bitandukanya buri wese agatangira kugira ibimenyetso byihariye. Gusa twebwe ntabwo twategereza iyo myaka 12. Buri wese ubuhungu bwe n'ubukobwa bwe bugomba kugaragara kivuka. Buri ruhande twanarugeneye imyambaro yihariye, amakanzu n'amajipo ku bakobwa bonyine, amakabutura n'amapantaro ku bahungu. Gusa hamwe n'iterambere ibi dusigaye tubisangiye. Kubera iki dutoza abana bacu b'abahungu bakiri bato gukora imirimo isaba ingufu? Ntabwo dutekereza kenshi ku nkomoko yabyo, ariko buri muntu iyo agiye kugurira umwana w'igikinisho, iyo ari umuhungu niyo yaba ataramenya kugenda, amugurira balo. Ibi bishingiye ku miterere n'imikorere y'imbere mu mubiri w'umuhungu n'umukobwa, cyangwa se bishingiye ku mico ituranga? Gupfumura umwana w'umukobwa amatwi, kumusiga imitako ya gikobwa no kumusunikira gukina imikino tumenyereye nk'iya gikobwa, ni ugutiza ingufu imyitwarire isanzwe imurimo imbere, cyangwa se ni ukumuremamo imyitwarire mishyashya iba itamusanzwemo? Umwana muto w'umuhungu iyo akina yurira ibiti n'ibikuta, asimbuka imikingo, aba arimo kongerera ingufu imiterere imusanzwemo, cyangwa se ni ibintu bishya aba arimo kuvumbura nk'umuntu mushya ku isi? Urebye imyitwarire y'utwana duto tw'uduhungu n'imyitwarire y'utwana duto tw'udukobwa, ushobora kwibaza ikibazo kimwe. Sosiyete cyangwa se umuryango mugari uramutse uretse aba bana, ntubashyiremo amahame yawo ngo y'uburyo umukobwa yitwara n'uburyo umuhungu yitwara, bazakura bitwara kimwe? Nibyo, mu buryo natwe tudatekerezaho kenshi, abana bacu iyo bakiri bato tubasunikira kugaragaza aho baherereye. Buri mwana tumusunikira kwerekana uwo ari we buri gihe, ni umuhungu cyangwa ni umukobwa.
mu buryo tudatekerezaho cyane abana bacu niba ari umuhungu tumusunikira buri gihe kugaragaza ko ari umuhungu koko niba ari umukobwa tukamusunikira kujya aho aragaragaza ko ari umukobwa dore umukobwa yitwara atya umuhungu yitwara atya kugira ngo wumve uhereye mu mizi uburyo imyitwarire itandukanye igitsina gore n'igitsina gabo yatangiye bigusaba kwinjira mu mibereho y'abantu kugeza amaginga y'abatigeze bamenya iby'iterambere twagezeho abantu batarebye televiziyo ntibumve radio ntibakoresha internet rimwe na rimwe batanaraye mu nzu y'amabati cyangwa y'amategura nibyo ku isi hari abantu batararara mu nzu isakaje amabati cyangwa se amategura ubwo ibyitwa sima byo ni inkuru bumva nk'amakabya nkuru mu mashyamba yo mu majyaruguru ya Cameroon cyangwa se muyo mu majyaruguru ya Republika ya Demokarasi ya Congo na Gabon hatuye abaturage b'ubwoko bwitwa Baka muri Congo babita ababayaka ni abantu batuye mu mashyamba babaho mu buryo bw'umwimerere ntabwo bigeze bijandika mu bintu byo kurya amavuta yo mu nganda amasukari yo mu nganda cyangwa se ngo batwike amaso yabo bakoresheje urumuri rw'urukorano rwo mu matelefone n'amateleviziyo gusa nanone ntabwo ari amahitamo yabo aba baka baracyabaho ubuzima neza neza wagereranya n'ubwo abakurambere bacu babagamo kera cyane iterambere ritaraza bakiba mu mashyamba baracyagabana imirimo bakurikije igitsina kandi bakabikorera hamwe nk'icyaro cyose mu gihe uyu munsi twebwe turimo kugerageza guhindura imyumvire tukagera habagabo nabo bazajya bagira iminsi yabo yo guteka kwita ku bana no kumesa aba baka bo barabizi ko abagabo babyuka bakajya guhiga bakanakora intwaro bifashisha bahiga kubera ko baba mu mashyamba abagore nabo barabizi ko akazi kabo ari ukurera abana no gushaka ibyo kurya bitagoye gushaka nk'ibyo kurya bikomoka ku bimera birimo imboga n'imbuto imibiri yacu ikeneye intungamubiri zituruka ku nyama ariko nanone ikeneye cyane intungamubiri ziva mu mboga n'imbuto bivuze ko uruhare rw'umugore n'urw'umugabo mu gutunga imiryango mu babaka rungana ibi nibyo bitubwuzuzanye uko niko twabagaho kera tutaragera ku iterambere ubwuzuzanye mu gutunga imiryango kuri aba bantu bunagendana n'ubwigenge kuri buri ruhande mu ishyamba mu gihe abagabo barimo guhiga ibyemezo byose bafatira aho ngaho nibo babyifatira hagati yabo mu mirima igihe abagore barimo gukura imyumbati ibyemezo byose birebana n'icyo gikorwa nibo babyifatira usibye iterambere ryabijemo ubusanzwe mu buryo kamere mu rugendo rwose twakoze kuva ku bantu bo mu mashyamba batunzwe n'ubuhigi kugeza dutangiye gutungwa na mudasobwa mu miturirwa abantu babayeho basaranganya ububasha hagati y'abagore n'abagabo aho kugira ngo hagire uruhande rumwe rutsikamira urundi ibi byaje kugenda bihinduka nyuma kimwe mu byagize uruhare mu kuzamura ubusumbane hagati y'ibitsina ni ikintu twebwe tudakeka ariko dukora ni Desmond Morris ubivuga mu nyandiko ze yise Human Sexes imico yacu ni idusunikira kugaragaza cyane ubuhungu cyangwa se ubukobwa bwacu iyi mico ni nayo yongereye ubusumbane mu buryo abantu bafatwa hashingiwe ku bitsina niba hari aho abagore bagipfukamira abagabo ni uko imico yabo ibibategeka kera hari ababyeyi bangaga kujyana abana b'abakobwa mu ishuri bavuga ko kurera abana no kwita ku mugabo atari ibintu abantu bajya kwiga mu ishuri dore gishobora kuba cyaratije umurindi myumvire nk'iyi buri wese muri twe afite ibimenyetso umubiri we wikoreye bimutandukanya n'undi badafite igitsina kimwe gusa imigenzo n'imico tubamo igenda yongera ibindi bimenyetso bigaragaza igitsina cy'umuntu cyangwa se ikagira ibyo ikuraho natwe ubwacu hari ibimenyetso twiyongeraho bigaragaza abo turimo mu birebana n'ibitsina nk'umukobwa kuba ari umukobwa bigaragarira buri wese ariko kongera uburebure bw'imisatsi ye no kwisiga amabara ku minwa ni ibimenyetso by'inyongera ku bukobwa bwe hari bimwe mu bice by'imibiri yacu bigaragaza cyane niba umuntu ari umukobwa cyangwa se niba ari umuhungu ariko bikaba ibice by'umubiri twebwe tudatekerezaho kenshi nk'ubu ngubu ntabwo ari benshi batekereza ko ijosi ry'umukobwa cyangwa se ry'umugore riba rirerire kurusha iry'umugabo ibi bivuze ko umugore cyangwa se umukobwa ufite ijosi rirerire kurusha ayandi majosi y'abakobwa n'abagore ubwo kuba umugore kwe cyangwa se kuba umukobwa kwe biragaragara cyane kurusha abandi mu yandi magambo umukobwa ufite ijosi rirerire kurusha abandi ni ukuvuga ufite ubukobwa bwigaragaza kurusha abandi ubwo ngubu niwe mwiza niko sosiyete cyangwa se umuryango mugari tuba mutubwira kubera iyi mpamvu hari abakobwa bakora imyitozo ngororamubiri ituma bagira ijosi rirerire cyane hari n'imico yafashe iki kimenyetso kiranga igitsina gore ikitaho cyane ku rwego runini hari ubwoko bw'abantu bo muri Myanmar
witwa Abakayan by'umwihariko mu gice cyitwa Baman. Hano abagore barusha abandi ubwiza n'abafite ikitwa giraffe neck, ijosi rya twiga. Abakayan iyo umwana w'umukobwa akiri muto bamwambika mu ijosi inigi zimeze nk'ibigurudumu ariko zikwiriye ijosi neza, bakazimwambika ari nyinshi bazigerekeranije guhera aho ijosi ritereye ku bitugu kuzamuka kugera aho umutwe utereye. Kuri bo inigi ziba zimeze nka bya bintu kwa muganga bambika abantu barwaye urukebu, ku buryo no kunyeganyega no kwihindukiza bimugora. Uko umwana agenda akura bagenda bongeraho izindi nigi zigenda zisunika ibitugu bigasubira hasi, kugeza ubwo umukobwa w'umukayan aba mukuru afite ijosi rirerire kurusha andi majosi yose yose ari ku isi. Buri mukayan kazi inzozi ze ziba ari ukugira inigi 32 zose azambaye ku ijosi rimwe. Hari abazambara bakagera aho bagenda basa n'abararamye. Ikiguzi cy'ubu bwiza ni uburemere aba bagore bahora bikoreye ku bitugu byabo mu buzima bwabo bwose. Mu buzima bwose twabayemo kuva twaza ku isi, abantu ntabwo bigeze bahagarika gufata ibimenyetso biranga buri gitsina gore cyangwa se gabo bakabikabiriza cyangwa se bakabyongera, kubera ko nibyo bisobanura ubwiza. Umuntu ufite ibimenyetso byinshi biranga abagabo ubwo ni umugabo cyane, niwe mugabo mwiza. Umuntu ufite ibimenyetso byinshi biranga abagore ubwo ni umugore cyane, ubwo ni mwiza. Niba umugabo arangwa n'igituza kinini, ubwo umugabo cyane ni ufite igituza kinini kurusha ibindi byose. Banabyongera bakoresheje imyitozo ngororamubiri. Niba ubusanzwe umugabo avuga ijwi rinini, ubwo umugabo uvuga ijwi rinini kurusha abandi niwe mugabo cyane. Banakora ibishoboka byose ngo bavuge ijwi rinini kurenza ubunini kamere bwaryo. Buri muco ugira igice cy'umubiri witaho mu kugitaka no kugihindurira imiterere, ku buryo kigaragaza cyane igitsina cy'uwo muntu, umugabo cyangwa umugore. Nk'urugero, mu buryo kamere abagore bagira ibirenge bito kurusha abagabo, ni ku isi yabishatse. Ubwo bivuze ko ubashije gukora ikirenge gito cy'umuntu mukuru, ubwo waba ukoze ikirenge cyiza cy'umuntu w'igitsina gore. Kera abashinwa mu gushakisha ubwiza hari igikorwa bitaga foot binding. Umubyeyi wabyaraga umwana w'umukobwa iyo yagiraga imyaka 7 y'amavuko yamwoherezaga mu bitwaga aba foot binders, bakamuzirika ibintu ku birenge, ibirenge bakabikanyaga cyane koko n'amano bakayazirika hirinye ku buryo akarenge kagenda kakaba gato mu burebure no mu bugari. Ibi ngibi babikoraga igihe kinini ku buryo umukobwa kera kabaye yisanga gafite akarenge gato cyane, ikirenge cye kikaba kireshya n'igipfunsi cyangwa se akarenge kareshya n'ak'umwana muto kandi umuntu gafite ari mukuru. Cyari igikorwa cy'ububabare cyane ku buryo wagikorewe atashoboraga kwiruka, ariko wabikorewe yarubahwaga cyane. Mu Bushinwa bw'icyo gihe umukobwa ufite ikirenge kinini ntabwo yabaga ari mwiza. Gusa iyi migenzo barayiciye. Nubwo ibi byacitse, uyu munsi hakaba nta mukobwa ugihura n'ububabare nk'ubu ngubu bashaka ubwiza. Ariko uyu munsi abantu baracyaba barahagamijwe kongera cyangwa se gukabiriza ibimenyetso biranga igitsina cyabo, gender exaggeration. Uyu munsi nabwo abagore bagezweho bahitamo rimwe na rimwe imyambaro ibangamiye imikorere kamere y'umubiri, ariko bakagaragaza cyane ko ari abagore kandi ko ari beza. Hari abagore bambara inkweto zifite talon ipima nka 30 cm. Umubiri ntabwo waremwe ku buryo uhagarara hagati y'ibitsina mano harimo 30 cm. Ntabwo umubiri ukoze ku buryo mu buryo bworoshye wihanganira ko umuntu ahagarara ku mano mu gihe kirekire. Gusa kubera ko ari inkweto z'abagore kandi zongera isura y'ubugore, zirambarwa. Kororoka k'umuntu umugore kugiramo uruhare rukomeye. Niwe utwita amezi 9 akonsa, bivuze ko amarana igihe kinini n'umwana. Mu gutera imbere kwacu tutuva ku kuba abantu ba gakondo badatandukanye cyane n'inyamaswa, duhinduka abasirimu bakoresha internet baba mu miturirwa, twashyizeho amahame bitari ngombwa ko twirirwa tuyaririmba, ariko ni amahame agaragaza ibimenyetso biranga umugabo mwiza uwo ari we n'umugore mwiza uwo ari we. Ntabwo tujya tubitekerezaho ndetse rimwe na rimwe twitwara nk'abatabizi, ariko umugabo mwiza ku bantu bose n'ushobora kororoka neza cyane. Ku bagore nabyo nuko. Urebeye inyuma buri wese muri twe afite uwo yita umugore mwiza uwo ari we n'umugabo mwiza uwo ari we. Ariko mu buryo dusa naho tutazi ariko buturimo imbere, buri wese yahitamo umugore cyangwa umugabo ahitamo wujuje ibimenyetso byo kororoka kurusha abandi. Ibimenyetso byinshi abantu bashingiraho bavuga ngo uyu muntu ni mwiza, ahanini biba bifitanye isano n'ubushobozi bwe bwo kororoka. Inyandiko zose za Desmond Morris zigaragaza ko kwijanisha rinini abantu b'igitsina gore bagira iminwa minini.
ubwo bivuze ko iminwa ari igice cyo kwitabwaho cyane mu birebana n'ubwiza. Ibi birasa n'ibyumvikanisha impamvu iki gice cy'umubiri kiri mu byitabwaho mu gushyirwaho imitako n'imirimbo mu gushakisha ubwiza. Gusiga amabara ku minwa hagamijwe kugaragaza ubugore cyane nibyo bigezweho mu mico ishingiye ku iterambere ryabo mu burengerazuba bw'isi, ariko no mu mico yo mu bihugu bidateye imbere iki gice cy'umubiri cyitabwaho cyane mu kugaragaza ubwiza bw'umugore. Muri Ethiopia hari ubwoko bw'abantu bitwa abamarsi. Ushobora kuzabona amafoto yabo. Abagore baho bamwe muri bo bafata ikintu cy'ikigurudumu cy'uruziga gifite nk'umuzenguruko ukubye kabiri w'umunwa wabo, bagakata umunwa wo hasi bakagiseseka muri uwo munwa ugatendera ku buryo urenga kananwa. Bagenda bongera ingano y'icyo kigurudumu bita liplet uko umukobwa agenda akura. Kubo muri uwo muco umugore nk'uwo niwe mwiza. Agaciro k'umugore kagendana n'ingano ya liplet cyangwa se icyo kigurudumu kimuri ku munwa. Niyagiye gushyingirwa atangwaho ingano y'inkwano bitewe n'uko icyo kigurudumu kiri ku munwa we kingana. Ni igikorwa kibabaza cyane, ariko kubera ko ari abakobwa kandi bagomba kugaragaza cyane ubukobwa bwabo, benshi barabikora. Ikiba kigamijwe ni ukugira umunwa munini urenze ushobora kugirwa n'umuntu uwo ari we wese ku isi. Muri iyi si iteye imbere, ibisa naho ibisa n'ibi hose ku isi bihaba. Hari ibihumbi by'abantu bibagisha bimwe mu bice by'umubiri batekereza ko byongera kugaragara kwabo nk'abagabo cyangwa se abagore, bakabyongera mu ngano. Hari abagabo biyongeresha ibituza, hari n'abagore biyongeresha amabere. Umwana aramutse avutse ari umuhungu cyangwa se umukobwa, abantu bakamurera bisanzwe, ntibamutoze ko hari imirimo igenewe abahungu n'igenewe abakobwa, ntibamutoze ko hari imyitwarire igenewe abahungu n'igenewe abakobwa. N'ubundi gihe cyazagera umubiri we ubwawo ukibyarira ibimenyetso bitandukanye aba bana bombi, uw'umuhungu n'uw'umukobwa. N'ubusanzwe hari ibice by'umubiri umwe aba afite undi atagira. Gusa hari n'ibice by'umubiri abagabo n'abagore bahuje, byose bimeze kimwe, ariko imico yacu igakora ku buryo ibishyiramo itandukaniro kugira ngo dutandukane byanze bikunze. Nk'imisatsi, nta tandukaniro na rito riba hagati y'imisatsi y'abahungu n'iy'abakobwa. Ariko abantu kubera ko ari abagabo byonyine bafata icyemezo cyo kutazigera bagira imisatsi myinshi cyangwa miremire, abandi kubera ko ari abakobwa byonyine bagafata icyemezo cyo kuzagira imisatsi myinshi kandi miremire. N'abafite imisatsi myinshi bose, abagabo n'abagore, bafata icyemezo cyo kuyisokoza bitandukanye kugira ngo batandukane byonyine. Icyemezo cyo kwitandukanya mu misatsi hagati y'abagore n'abagabo, abagabo bakagira imisatsi migufi, abagore bakagira miremire, gifite inkomoko mu bwami bw'abami bw'Abaromani. Kera Abaromani bagiraga imikino yo gukirana igakinwa n'abagabo gusa. Kugira imisatsi miremire icyo gihe bwari nk'ubumuga ku muntu ukina uwo mukino. Byari bibi cyane kubera ko uwo mukirana yashoboraga kuyifata akakubabaza bityo akakunesha. Bahereye aho bafata icyemezo cy'uko bitewe n'iyi mikino ndetse n'ibindi bikorwa umugabo agira, adakwiye kugira imisatsi myinshi kandi miremire. Mu mico myinshi y'abatuye isi, imisatsi ni ikimenyetso gikomeye cy'ubwiza. Mu Buhindi, aho abagore bakunze kugira imisatsi miremire nk'ikimenyetso gikomeye cy'ubwiza ku bagore, umugore ufata icyemezo cyo gukata imisatsi ye agasigarana migufi ahita atangira kurebeshwa irindi jisho mu muryango mugari cyangwa muri sosiyete. Ku Muhinde kazi, gufata icyemezo nk'iki cyo gukata imisatsi ye ni ikimenyetso cyo kwigumura ku muryango mugari w'abandi. Ni nko kubabwira ati njyewe ngezweho, ndi umusirimu kandi ndigenga. Imisatsi y'Abahindi irazwi ku isi hose ku buryo benshi muri bo bayikata bakayigurisha mu Burayi no muri Afurika kugira ngo abagore n'abakobwa bo muri ibi bihugu bayitereho. Mu yandi magambo, mu burasirazuba bw'isi bakata imisatsi yabo bakayoherereza abo mu burengerazuba bw'isi, bo bakayitera ku mitwe yabo. Mu yandi magambo nanone, iyo umuntu mu Burayi cyangwa se muri Afurika afashe icyemezo cyo kwiteraho imisatsi y'imikorano y'inyongera agamije kuba mwiza cyane, nuko hari undi muntu mu burasirazuba bw'isi uba wafashe icyemezo cyo kuyikuraho, kandi aba bombi babikora bafite intego yo kugaragara neza. Mu yandi magambo nanone, ubucuruzi bw'imisatsi bunyura inzira imwe ku isi hose. Abagurisha ni Abahindi n'Abashinwa, abagura bakaba Abanyaburayi n'Abanyafurika n'Abanyamerika. Mu buryo kamere, imisatsi ntabwo ari ikimenyetso gitandukanye igitsina gore n'igitsina gabo. Umugore n'umugabo bose ubogoshe kimwe, ukabapfuka amasura, ukerekana imitwe yabo yonyine, ntawabasha kubatandukanya. Ni ukuvuga ko iri tandukaniro ari twebwe twaryiremeye.
nitwebwe twaryiremeye kandi birakunda cyane ku buryo imisatsi yabaye ikimenyetso cy'ubwiza kugeza naho imwe mu mico yahimbye za kirazira zishingiye ku misatsi. Hari amadini atemerera abagore kugaragaza imisatsi yabo. Abagore bagahora bambaye ibitambaro mu mutwe kubera ko iyi misatsi y'umugore igaragaye bisa naho yambaye ubusa. Gusa twese turabizi ko abatambaye ubusa. Imisatsi twayihaye agaciro katagira ingano ku buryo ifatwa nk'ikimenyetso cy'ubwigenge n'icyubahiro bigera ku rwego niyo bagufashe bagiye kugufunga. Uburenganzira bwa mbere bakwambura n'ubwo imisatsi babanza kugukuraho umusatsi, bahita bakogosha bakamaraho. Bisa naho kugira umusatsi ku mutwe ari uburenganzira bukomeye cyane tudatekerezaho kenshi. Ku bagore kenshi baba mu burasirazuba bwo hagati, gutwikira imisatsi yabo ntabwo bihagije nk'ikimenyetso gishyirwa ku bagore. Kuri bo buri kimenyetso kigaragaza ko ari abagore kiba kigomba guhishwa. Bambara imyambaro ipfutse umubiri wose kuva ku birenge kugera ku mutwe, bagasiga amaso yonyine, nayo bayasiga kugira ngo abayobore. Amaso reka tuyavugeho. Amaso ni ikimenyetso kikaba n'igikoresho gikomeye cyane mu itumanaho ry'abantu bafite ibitsina bitandukanye. Bitekerezwa ko kurebana mu maso ku bantu bafite ibitsina bitandukanye bafite icyo bahuriyeho cy'amarangamutima ashingiye ku gitsina ari ikimenyetso cyo gukundana cyane no kuba umwe yitaye ku wundi cyane. Twe tuvuga ko barebana akana ko mu jisho. Hari impamvu ikomeye y'ibi ngibi. Mu jisho rya buri wese muri twe harimo imboni. Mu mboni harimo akantu k'akaziga k'umukara gato cyane kuri wa mukara w'ijisho munini dusanzwe tubona. Aka kantu k'akaziga k'umukara bakita pipiye mu Gifaransa. Ako kabara k'umukara ntabwo kagira ingano imwe ihoraho, gafite ingano ihindagurika bitewe n'icyo urebye. Iyo urebye ikintu kikagushimisha, pipiye yawe iriyongera mu ngano. Ntacyo bihindura ku mirebere yawe, ariko kariya kabara k'umukara gahita kaba kanini. Abahanga cyane mu itumanaho iyo murimo kuganira akwitegereza muri kare yakabara k'umukara ko mu jisho ashaka kureba niba kiyongera cyangwa se niba kagabanuka mu bunini. Yabonye karimo kuba kanini amenya ko uwo muntu yakunze ibyo arimo kureba. Bitewe n'uko amaso ari igikoresho gikomeye cy'itumanaho rikorwa hagati y'abantu babiri bafite ibitsina bitari bimwe, abashakisha ubwiza bayakorera ibintu byose bishoboka ngo abe manini, agira amabara menshi kandi ahindure byinshi mu miterere ya nyirayo. Benshi tubikora tutabitekerejeho, ariko kenshi gusiga amabara y'imitako ku maso biba bigamije kwereka abantu aho bagomba kureba cyane mu maso. Ubwiza n'imitako biraza bikagenda. Ariko hari ibintu bibiri umuntu wese wabayeho hatitawe ku muco yakuriyemo cyangwa se yavukiyemo, igihugu yabayemo cyangwa yanyuzemo, hari ibintu twese duhuriyeho bifite intego yo kugaragaza no gukabiriza igitsina cyawe. Ibyo ni ibimenyetso byose bigaragaza ubuto, ni ukuvuga kuba udashaje no kuba uri muzima. Ni ukuvuga kuba muto mu myaka no kuba uri muzima. Ni ibimenyetso buri wese muri twe agira kandi yifuza kugaragaza. Nta muntu n'umwe wabaye ku isi utishimira kuba muto. N'abantu bose bashesha akanguhe hari ibikorwa bakora batabizi, ariko bigamije kwigaragaza nk'aho bakiri bato. Nta muntu kandi utishimira kugaragaza ko ari muzima, ko ubuzima bwe ari nta makemwa. Uko dukura umubiri wacu urahinduka, amagufa akaba mato, bigatuma uruhu ruyorosheho rusa naho rwabaye runini ku buryo rutangira gusaguka, rugatangira gusa n'ururereta, tukabyita iminkanyari. Abashaka cyane kongera kugaragara nk'abato bo mu burengerazuba bw'isi hari ubwo bibagisha uruhu rwabo aho rugenda rugaragara nk'urutendera, uduce tw'inyongera tugakurwaho rukongera rukabakwira bakaba bajene. Ibi ni ukujya kure. Ntabwo tubitekerezaho kenshi, ariko igikorwa cyo kwiyogosha ubwanwa ku bagabo kiba kigamije kugaragara nk'abakiri bato kurusha uko bangana mu busanzwe. Ni isuku kubera ko abantu bakwiye kugira amasura atuzuye ubwoya, ariko isi yadukoze ku buryo iyo udafite ubwanwa ugaragara nk'aho uri muto. Umugabo umara iminota 10 yiyogosha ubwanwa buri munsi, niba iki gikorwa yaragitangiye agifite nk'imyaka 18 y'amavuko, ubwo azagira imyaka 60 y'amavuko amaze amasaha 2555 y'ubuzima bwe bwose yiyogosha. Ubwo bivuze ko umugabo w'imyaka 60 wiyogosha ubwanwa mu gihe cy'iminota 10 buri munsi akaba yarabitangiye ku myaka 18, amaze iminsi 106 yiyogosha ubwanwa nta kindi kintu akora habe no gusinzira. Ntabwo ari ibanga ko ariwe wese. Umugabo wogosha ubwanwa agaragara nk'ufite imyaka mike kurusha mu by'ukuri yafite. Hari ikindi kimenyetso abantu bakuru bakora bashaka kugaragaza ubuto.
aho uzajya hose ku isi uzasanga abagabo n'abagore bakundana cyangwa se bafitanye umubano ushingiye ku bitsina bakunda gukina imikino ubundi yagakinwe n'abana bato. Hari n'abashobora gukina ubute cyangwa se kwihishanwa. No ku meza hari igihe bagaburirana batamikana buri wese abikorera undi nk'uko yakabikoreye umwana. Twese twatashye ubukwe turabizi. Buri wese iyo yigaragaza nk'umwana imbere y'undi byongera igitekerezo cy'uko buri umwe muri bo akwiye kurinda undi. Itandukaniro rishingiye ku gitsina hagati y'abagore n'abagabo ni ryo soko y'imiterere n'imyitwarire yose itandukanye hagati y'aba bantu bombi. Birashoboka ko iyo tutaza kugira umuco wo gutandukanya abagore n'abagabo tukabareka bagatandukanywa n'ibitsina byabo, ntitubwira abana bacu ko umukobwa yitwara gutya, umuhungu akitwara gutya. Birashoboka ko ibimenyetso by'inyuma bibatandukanya bitari kungana uko bingana uko nguko. Gusa siko twabigenje. Ibi bimenyetso by'inyuma twabihaye agaciro gakomeye ku buryo kubihindura byonyine bisa naho wahinduye igitsina. Niba uri umukobwa, ku mubiri wawe no mu myitwarire yawe ugakoresha ibimenyetso ubusanzwe twageneye abahungu, bisa naho uba wahindutse umuhungu byarangiye. Niba uri n'umuhungu bikagenda uko, bisa naho uba wahindutse umukobwa byarangiye. Biranashoboka ko imico twiremeye ariyo yaduteje ibibazo birebana n'ihohotera rishingiye ku gitsina no kutamenya ko twese tureshya. Nadusoreje ikiganiro wari uziko cyo kuri uyu munsi. Ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Ni ikiganiro cya Radio Rwanda, mukurikira buri ku cyumweru isambiri za mu gitondo, ku wa kabiri isambiri z'umugoroba, no ku wa gatandatu isa saba n'igice z'amanywa. Nitwa Ismail Mwanafunzi.